Oh, se galo fa memoria, ma ne era anche io, decidere sì. Sugango, viene, ma da ogni momento, a compagno è più bene. La lascia di cagnigere, a ricordare che non è mai più Dai visi nta ku kanyu bivuze ati kitibikora. Buri ya niki myaka 10. Ariko muri barangira bikoze guhabira kinsi. Yaje senge mara dai bya imana kuri icuro nizi. Wamba bareka kuba ko njye mbe bakuvuga. Njye yo kuri icuro waniyere. Kuri 20 nenye nibwo nagiye kwa muganga. Sengera amazi mu gacupa gato cyane. Ndayamuha. Iramubwira ngo genda wipimishe. Ari pimisha azagwamye kwa mbere ko imana yamukijije abamupimye arahari nawe yanyuraga barahari n'ubushatsi makuru mwazagenda kwa muganga ibamya birahari impumyi zarahumutse sidaza zirakira imuga birahaguruka amakanseri arakira kamumeje mu murimo muri nyingo naho ndiho naho napfa Yesu n'umukiza wanjye Wana wazi byago byinshi no mu byago tuzaririmba muri uharambiye ngo haracyariho ibyiringiro ko igiti gitemwe cyongera kigashibuka hari jambo riri kunyubaka muri iyi minsi byo muri Zaburi ijana na 25 biravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utaja kunyeganyezwa nk'uko imisozi igose Yerusalemu Nikuwiteka. Amen. Nikuwiteka gose abantu. Uhereye none ukageza iteka ryose. Umuntu yakiringira umuntu ejo agapfa. Umuntu yakiringira amazu agashya cyangwa agakena. Ariko umuntu wiringira Uwiteka. Kwiringira Uwiteka kuruta kwiringira umuntu. Umuntu yaguheka yagera anyerera akagushyira hasi. Ariko Imana iraguheka no mu mahwa. Yabantu bakwibagiwe Imana ishobora kwibagiwe. Ndatanga itangazo mbwira abantu ko hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hari imbaraga z'Imana. Ndatanga itangazo mbwira abantu ko nyuma y'ubuzima umuntu arimo Imana ibasha guhindura ubuzima. Ndatanga itangazo mbwira abantu ko mu ijuru hari Imana ishobora byose itabara umuntu idaciye ku wundi muntu. Hari Imana ituma amabwire umuntu yagusezeranya ko azagufasha. Yakuva makubwira agacika intege akakwibagirwa ariko Imana mu bikomeye biteye ubwoba n'Imana yigaragariza mu ntambara zitane n'Imana yigaragariza mbwira abantu ngo ushaka kwiringira umuntu n'umuntu upfa akibagirana ariko Imana igipfa Imana yivuze biraba yaceka bigakomera ndabwira abantu ngo bari kwishakira ibisubizo mu bapfumu bakishakira ibisubizo atari inzira Bongere bibuka ineza y'Imana. Bibuka ineza y'Imana. Dawidi yibutse iminsi ya kera arangurira Imana amaboko. Nta muntu utagira kera. Ndatangariza abantu ko umuntu akwiriye kwibuka kera he. Yamara kwibuka kera he. Akibuka Imana. Nareba Imana mu byo izakora. Ayirebere mu byo Imana yakoze. Kuko no kuba tugihumeka. Ni igishoro cya mbere. Iyo umuntu ahumeka haba hari ibyiringiro ko Imana yamuvana mu bundi buzima ikamushyira mu kindi cyiciro. Abiringira Uwiteka nawe ijambo ryo kwiringira Imana ari ijambo umuntu wese mu rwego mu cyiciro akwiriye guhagararaho kubera yuko rimwe na rimwe hari igihe Satani agutera ubwoba umuntu uzatabarwa umuntu uzakira ngo nta mugisha uhari gukira si ugutunga amamodoka gukira si ugutunga amayetaje gukira si ugutunga ibipango gukira si ugutunga amasambu menshi gukira si ugutunga si ugufite abana bize hanze no mu Rwanda no muri Amerika gukira mu gutunga Yesu haleluya gukira mu gutunga Yesu ijambo ryarambwiye ngo kubaha Uwiteka ni bwo bwenge kuva mu bya niko kujijuka iyo umuntu yubaha Uwiteka aramubahisha iyo umuntu yubaha Uwiteka amugendaho iyo umuntu yubaha Uwiteka amuhagararaho iyo umuntu yubaha Uwiteka kandi ikintu nkundira Imana igaragaza imbaraga zayo abantu bakuvuyeho bose ugifite umuntu wiringiye ko ari cyo yagukorera irakureka igaceceka kandi
kandi ijambo ndambira ngo mbaye nkuretse umwanya muto ariko za kugaruka ngufite imbabazi nibambi abantu ro babonye imbaraga z'Imana bakabona Imana itabara ntabwo ari byiza kubakana ku Imana itariho Imana yakiriho nge mfite ibihamya ku Imana yakiriho Imana yakira akora Imana yakira tabara ejo bundi mu kwezi kwa kane Imana kije umugore sida hano nawe nawe nazara byivugira Imana yarambwiye mate sengisho y'iminsi irambwira ngo fata amazi sengera amazi mu gacupa gato cyane ndayamuha iramubwira ngo genda wipimishe aripimisha azagwamye kuwa mbere ko Imana yamukijije abamupimye arahari nawe yanyuraga barahari n'ubushatsi makuru mwazagenda kwa muganga ibihamya birahari hano bazanye umwana w'imuru wari urembye cyane ari umusazi yabaga ikuzimu yikorera imifuka 500 y'isima mu ijoro rimwe muruzi yaramutanze yarahangayitse bakiza ayikorera gute yaga arayikorera isima zivana ikuzima zibungana kuko imbaraga z'ikuzimu zirahari nazo Imana irambwira ngo umubwire ngo muvanye ikuzimu yari umusazi uvugishwa nta gisara Imana muvanye ikuzimu umugore w'umuganga wize neza cyane umuri sansiye utuye mu mashya yaje hano avanye imyenda zirindwi yageze ashika hose babakonye babwiye hita zakira umwana bakuriremo yaje kubihamya mu cyumba Imana mubwira umwana w'umukobwa yaramubyaye yitwa nziza nuba aracyahari arabihamiririza imbaraga yomba nk'umuntu ubyiteramo cyangwa nk'umuntu wenda ushaka inyungu ni namu atari Yesu wamamagaye kuva ku myaka 12 mba nasinziriye kandi ku myaka maze shingi 23 ndimo neza ndiyumvamo imyaka wenda tukiraho ngaho yego tukiraho ngaho ubundi mu bintu bimaze kugaragarira abantu nuko umuntu wese ufite impano z'Imana ubuhanuzi gukora ibitangaza birangira ataye umuronko akabyana gucuruza kuko iyo abijyanye mu gukorera amafaranga nabyo bajya bayabona wowe muri iyo myaka yose ntago ya makuru waro yafite ko ari abandi bubaka insengero bagakoresha izo mpano bagashaka amafaranga mu bantu wowe wabitsinzwe ute ku buryo ukomeza kuguma mu cyaro ukakomeza kubana n'aba bantu boroheje icyo wowe byagenze bite ngewe ndagumye muhamagara kubera yuko hari umuntu ukizwa ariko akagenda afite indamuso z'impano ti nimva mu cyaro niho nzakomera ariko Imana yambwiye yuko yo izankomeza ndindiriye imvugo y'Imana kuko abantu benshi baraje ngo banyimure ni Kigali bankodesheze bajyanyishyurira haje abantu batatu ngo basengere ku pasiteri Imana irambwira ngo guma hano niho mpamagaro wawe uri nge zagutira mwimure kandi rimwe na rimwe abantu batangira basenga bashaka bumva yuko bahita ko bazamuka ubona kenshi bakunze kuba mu mwuka kwa n'abakomeye aboroheje kuva atavugana nabo njyewe rero Imana yampamagaye umuhamagaro wo kuba nababaye utambaye mu cyumba tukamwambika mu bushobozi dufite uwaburaye tukamugaburira njye numva kubana n'ababaye ari byiza n'abakomeye tubana nabo ariko cyane cyane ba bantu bo hasi babuze uko bagira babapagani batazi Yesu kubabwiriza ubutumwa bagafata Yesu nk'umukiza ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima numva mparanira ko nubwo byakanga
ariko mu ijuru bizemera. Tukira aho ngaho muri uko kwemera guca mu nzira abandi banze gucamo kuko bashakaga ko ubuzima bwa koro. Ni iki cyagushaririye ku byemezo wafashe byo kuvuga ngo njyewe mu mpano Imana yampaye mu bitangaza Imana inkoresha ntabwo nzakomeza ntabwo nzajya kwifatikanya n'abandi ahubwo nzagumana n'aba ngaba nkora umurimo w'Imana mu muhamagaro mu aho yanshyize nizihe nibiki byagushaririye muri icyo cyemezo wafashe ndabyumva ibintu byashaririye muri uyu murimo ubana n'umuntu rimwe na rimwe abantu agiye meka mu mugongo bakazamuka ntabwo ngira ishyari kuvuga mu buryo bwo gusa mu buryo gusenga nkabareka mu mugongo nkabatuza ari abapagani iyo bamaraga gukizwa Imana ikabagirira neza ikabazamura ikabashyira hejuru bahitaga babona yuko kugira hano imodoka zakangirika ko igihe barimo kitakijyanye n'igihe naho ntuye ariko ntibyanshi intege Imana ifite abantu Imana ifite abantu ndacyabasinyiraga Imana ibakomereza amaboko ibazamure ibashyire hejuru mbananacisa intege ibindi byagiye bica intege muri uru rugendo nuko umuntu musengana mukarana mu mazi mukarana amashyamba mukarana mu biruka agendana mukagendana Imana yabaye kumutabara agahita akabivamo akajya kuyikoza isoni nibuke yaburaye imbwira ngo izamutabara nibuke yabuze umwana imbwira ngo izamuha umwana ahubwo nagira ngo ntangariza bene data bakora umurimo nk'uwo dukoresha waduhamagaye icyo bita abarusi nyamwe imbaraga abarusi kuko bararuga ariko Imana ikarugura ariko abarozi bane bariteranya bakarwanya umuntu bakamushyiraho ibitego bagahuza umuntu agasenga Imana ikamukiza ariko abahanuzi bane barasenyana bitewe n'izindi nyungu bashaka ari igihe iminsi y'imperuka abahanuzi benshi bagiye bivanga bagenda bakamuka barenga ku nshingano njyewe ibanga ririmo nuko nkunda kuba ndi mu masengesho nkunda kuba ndi mu misozi ndi kwisengera Imana kandi ibanga ririmo ntegereje icyo Imana yavuganye nanjye ko aricyo kizaba ku buzima bwanjye bamwe na bamwe sinciye urubanza Imana ibabwiye ngo uzaba muzagutuza muri Amerika cyangwa i Kigali ugahita kuwirwanirira ukiri kujya gutura i Kigali kandi bitaraba Imana itarashyiraho finali bitaremera ukirwanirira kwa kwirwanirira rero bahita ko baba mu muhamagaro baba mu za Satani akabateza umururumba yabateza umurarumba bakinjira mu mwuka witwa ivangirwa ivangirwa rero iyo umaze guta urukundo rumuhanguzi kumva yuko wa muntu wambaye bodaboda wa muntu uba hasi babyita ngo amavuta yanjye usinyikure kuyamena ukakiri ku rwego rw'amavuta yanjye ngo usinyikure kwa hariya buryo waguye usigara rwose wubakwa amafaranga akuzaho n'ibintu bikuzaho ariko arenze ku nshingano kandi byatumye bavangirwa benshi rero niyo mpamvu mbwira Imana ngo njyewe ndashaka ko kuzabaho ishaka sishaka kuzabaho ushaka yego nicyo abantu bafite kandi biri bivuga ngo kuki werekwa hari abantu benshi baba ngo amayerekwa bayakura ku bapfuma bifite imbaraga ubundi njya ahantu hafi nzi
ni muri Kongo ni Burundi nagiye njaye kabiri nkunda kwanire ni hano kuko ibi bintu batari by'Imana niba bigihagaze ntabyama imyaka 24 byaravuye ahandi hano aze ko cyo natemera ko Imana byibigira abantu bemera imbaraga za Satani ariko imbaraga za Satani sinzemera kuko Imana ifite imbaraga ziri hejuru izindi imbaraga ubwo abantu bataye ibyiringiro kandi utaye ibyiringiro igihe cyose uranini kubabaza ariko rero mu byiringiro ijambo riragufasha kandi ikintu uvuze bajeje nyina muntu bazikifuzo cye buriya ushora kuva usha no kuva wabonye ko abantu basengera none abigashunga za Gishoma Nyakabuye za Bushenge za Shangi ku Gikongoro za Kigali nta muntu azamumaze ngo ikifuzo cyawe ni ikiye ngenda senga Imana ikabinyereka Imana yankoze ku maso yankozeho nyine muto kandi ntabwo ndabivanga niyo mpamvu gifite amavuta mufashije kuri icyo kintu burya igituma umuhanuzi ahanura akamara igihe ni ukutivanga mu bihe bibi abahanuzi bajyamo byo gushaka kuzamuka byihuse kuko benshi batazamuwe n'Imana ntibarindira ko Imana ibazamura ngo inyure mu nzira yateganyije iyo imaze kubibabwira bashaka kuzamuka kugira ngo babe nk'abandi iyo rero ushatse kuba nk'abandi ugenda unamuka kuko isi yo irakunamura kandi Imana ikagucyura kuko ibitakiri kumwe nawe ari kumwe nawe bigatuma ibintu byose bigenda binamuka uyu rero icyo ndamubonye muri iyo myaka twabanye akunda gusenga no kugura no kujyana n'ijambo ry'Imana ibyo rero iyo ukunda kwegera Imana ndetse bitagira abandi bitagira bavuga ngo ni byinshi bikarangira bizimye ariko bitangira ari bikeya uko wegera Imana niko igenda ikwegera igakora ibikomeye ukagera naho utagomba kugera niyo mpamvu rero we abirambyemo ni ukumenya ko ijambo ry'Imana rimurinda kuba nk'abandi ntashaka kumera nk'abandi ahubwo arashaka kuguma nk'uko Imana yagize ute yamuhamagaye nicyo namubonye kandi ubuhanuzi bwe akagira ahandi hantu akuba amavuta ni mu masengesho akagira ibihe abana n'abantu akagira n'ibihe ku giti cye abana n'Imana kugira ngo imwongerere imbaraga ibyo rero byatumye Imana ikomeza kumushyigikira muri uyu murimo kugeza muri iyo myaka kandi namwe mwarabibonye Imana iri kumwe natwe Imana niyishyira hejuru niyishyira ikuzimu niyikurayo uko yabishaka niko yabigenza kandi sinibwira ko ntameze nabi kandi zanamugira ukundi kuntu kuko aracyafite iby'Imana yamuvuzeho ariko bizazana mu gihe aho yabyaje njye ndizera ko hari abantu benshi bari bategereje ko babona umuntu utarabivanze kandi Imana yahaye uburyo bwo gukora cyambere cyo mufite vision nziza numva nanjye ko nzashobora nzagenda mbashyigikiramo vision nziza yo gufasha abakene kuko ubundi ni dufite amatorero tusengeramo ariko izo vision ntazihaba kandi hateraniye abakene benshi niyo mpamvu rero Imana igihindukira ikazana abantu nk'aha wowe icyambere cy'uhura nabo barakubwira urabarondora uretse niyo bataravuga urabarondora ugatuma noneho bakubwira n'akari murore ububona mukozi w'Imana n'inzu ntayo mbamo umugabo yarantaye ububona mukozi w'Imana maze akajya yahambuka menabo ntago bajya guhura na pasteri ba pasteri yo tutura kenshi nyine bayajyana muri administration bakajyana gutunga bandi bakora mu biro n'ibindi ariko hari abandi bantu
nkubu nta guhembwa nitorero kandi ubwo ibi ndabizi ko bibaho sibyo ndetse ubu ni ntambara ntizanabura nakibo k'abantu bari gushima baba bavuga ati ko ubundi ako kabyo kabaho gate mu cyumba nibyo kandi batazi ibati ryatobotse ntabwo ujya kwaka ku cyumba hariye abantu bakibaza niyo mpamvu Rayman bikene abandi bantu bafite imyumvire irenze navuga ngo iyo aba pastor b'iki gihe bakareba ko bati imana yo ifite indi system ikoreramo bakaba babashyigikira mu murimo w'imana kandi barahari bafite uburyo baza bakabashyigikira bakatuma vision yanyu y'umwuka wera yo kugera mufasha abantu b'imana kuko batagifite aho bafashirizwa birazwi pe ni hakeya mu nsengero niyo bagiye kwishyura abantu mituwere ntibarenza bangahe ariko ugasanga dufite inzahare Yesu ashaka kugira neza ejo